Hi guys, welcome to my channel, Yvonne TV show. Niba ari ubwa mbere ugeze ku kiganiro cyacu cyangwa kuri YouTube yacu, kore subscribe, share and comment, kore no kunzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu dushyiraho bya buri munsi ubibone mu ba mbere. Happy birthday to you, happy birthday to you. I didn't see any sign.
muratubabarira cyane mwabonye nyine byari surprise ariko ibintu mu buryohe ni byiza cyane uyu munsi rero ni umunsi w'ibyishimo by'umutware wanjye yagize isabukuru y'amavuko yiwe abo mwabonye n'abavandimwe banjye bakuru banjye babiri murumuna wanjye bofu wanjye abanisi n'abanefiyu banjye n'abana banjye bose bari barimo so rero turashima imana cyane cyane yamurinze imyaka yose yagejeje akaba ya agejeje aya magingo agihumeka tukiri kumwe n'ibyishimo mu muryango waho nashatse ndetse naho mvuka dushimye imana rero yakomeje kumurinda muri iyi minsi yose itambutse y'ubuzima bwe akaba agejeje kino rya gihumeka izina ryo rihabwa icyubahiro natangira mubaza uri kwiyumva gute sheri kuri uyu munsi w'amavuko na surprise ariko bakumenyeho amazi pe murakoze cyane ndumva nishimye ariko nyine biratunguranye cyane ntabwo byari birimo ko na twe bafite yagombaga kuba uyu munsi habe na gatoya kuko twe tuvuye mu rugendo tugeze hano kano kanya saa kumi n'imwe numva ko tugiye kuganira n'abana bikarangira bukira ariko iyo ufite bagutekerezaho igihe cyose niyo nta mwanya waba uhari so rero murakoze cyane ndiyumva nishimye nubwo munkoreye ubugambanyi mukantosa ariko ndumva nishimye muri make okay ni byiza cyane byakagombye kubaho kubera ko niko nyine twari twabiteguye rero uko niko twaguteguriye kandi turagutekerezaho cyane buri munsi duhora tugutekerezaho kandi ndashima imana yambaye abavandimwe beza niyambaza bakanyitaba imana ibaha umugisha pe nshimiye bucura cyane niwe twabipanganye na asifiwe na oliva turabipangana dada we namuhamagaye ejo niba atari mu gitondo ejo namuhamagaye mu gitondo ariko umuvandimwe wawe buri gihe iyo ari umuvandimwe nyine igihe cyose yaguhamagara niyo ataguhamagara ukamenya ko iwe hari ibyishimo wanagenda ataguhamagaye ariko abavandimwe banjye ndabashimiye cyane ko mujya mwumva hafi ni ukuri imana ibaha umugisha reka bari abakobwa banjye bazane icyuma dukate ino keke niturangiza ibindi biganiro nyine turabikomerezaho tunazimye buji tunazimye ese ubundi ubuze imyaka ingahera mirongo itatu n'iyindi ni myinshi wateranyeho n'abana bose iyo bafite abana batanu uteranyije wahita umenya iyo mfite you wanna help me to blow the candle come on princess uyu niwe mukobwa wacu tugira wenyine abahungu bane aka niko gakobwa kacu tugira konyine muri aba bakobwa uyu mukobwa wacu yitwa isheja risi ngabo okay you gotta help me do it let's go one by one okay bro oh you got it I gotta help you to your birthday too okay but it's coming huh no it's mine she was Mama, I didn't see you how are you come say hi where are you upstairs that's why you see go back you want to cut the king okay you want to cut okay you want to help me okay go there tell me the time that I was my birthday you have to cut it my cake ameze neza akomeye yabyaye impanga yaje afite inda y'amezi arindwi yaje mu kwa cumi tariki esheshatu z'ukwa cumi n'abiri abyara tariki makumyabiri n'icyenda z'ukwa mbere kuba nta amezi abiri ngo yari amaze amezi abiri okay guys okay
Who is this? Me. I want it. Okay. This one? It has Oreo too. Thank you. Oh yeah, nice. We're gonna cross the pattern. A home or something. Oh, you did. You said doing this. Okay. Okay, sir. Daku. Zato. Which one? Which one? Rami chair. Rami chair. How can we? Hurry. Cutting table. See today. Okay. Okay. Uyu munsi rero agahinja bajya bagatamika kabere. Ubu natwe tugiye kurya iyi keke. Kana kabere. Urayibona umute? Bene, qua che raga hinge. Ok, ma io non ero. Mi vedo in mezzo a me, sono un bacone, non ero curita. Bavo chieri. Bavo chieri. Ok, guys, rero, io non sono con il babbio. Per il basso, io mi faccio anche. Io non sono in il bici, mi faccio. Sei qui, non mi. Ah, non te la dai niente. Non ho fatto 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 la dai niente. Ehi, ritami. Non ho fatto la dai niente. Non ho fatto la dai. Dite una negativa in cavolo. Ok, a Kanaka, la comita Martinez, Amata, Yaran, Nai. Ah, caruru. Ok, uri munsi rero. Poi canze. Non da qui, butse male. Ecco la gusto mia. Munsi. E che cosa randemba? E non la sa su genghe. Ora, divo un bea pian. Akira wowe. Umurana cyo yakira. Aragotomera mwaribonye? Akabibero gatagashye. Yavukanye inzara. Yavukanye inzara. Okay. Uyu munsi rero wagira icyo ubwira abakunzi ba Ivan TV show. Kuna surprise ya kugendekeye. Ubundi mukanye dukomeza ikiganiro. Okay. Murakoze cyane. Nkuko nabivuze mu kanya, biratunguranye nyine. Surprise yadutunguye, yadutunguye cyane, ariko nyine icyo bivuze surprise ni ugutungura. Surprise nyine bari surprise bayadutunguye, tukaba twatunguwe ariko mu byishimo byinshi. Iyo ufite abawe baragutungura nyine, byari bitunguranye, twari tuvuye mu rugendo nk'uko nabivuze, ariko usanze
famiye umuryango inshuti zacu umuryango wacu warabyiteguye neza cyane nirira byari surprise ntakikaga ntagaru kubeshya pe habe na gatoya kuberako numva ko bitashoboka ariko hari abagambanyi batajya bacikwa bakani mugambanyi muramubona yange birthday murabizi nyina abantu babagabo hari n'igihe bari bagiye ko nayigize madaba kanyibutsa kanwa ati birthday yawe n'uyu munsi iyo sinyanyibagirwa ariko yange yari yanyibagirwa sinzi impamvu muri make rero birthday yange byantunguye byatunguranye ariko byari byiza cyane nanezeye kubona abantu benshi binjiye bafite ibintu rusaku ni ibintu byiza cyane nta gisa nko kugira umuntu nta gisa kugira abantu gisa kugira umuryango uko uwitaho ibyawe ukamenya amatariki yavukiyeho ukamenya ikirori cyawe ni ryari muri make byari byiza cyane byari bitunguranye kuri kurya ntumbaze ya urakoze cyane nkuko abivuze ntabyo yarazi pe nkuko abivuze ntabyo yarazi kubera ko nyine nabikoze mu banga nkuko n'ubundi nsanzwe mbigenza nijoro nyine namubwiye ngo happy birthday ko twa turi mu rugendo nkuko abivuze arangije ahita ambaza ngo harya ngo yabaye namubwira yabaye kandi ndakuririmbiye birarangiye ubwo nta bindi so rero kubera ko nari nzi ko hari iki gikorwa kubera ko nari nzi ko hari iki gikorwa niyo mpamvu namwihoreye akajya twari turi kuza ariko njya mbwira ngo kuri telefone nari kwandikirana na murumuna wanjye wari uri gutegura bino birori ariko byabaye byiza pe byabaye byiza cyane ndabishimira Imana reka mbereke abavandimwe banjye ntago mwababonye nyine muri kubona ku mafoto ariko ntago mwababonye uriya muri kureba hariya niwe big sister wacu niwe mfura ya mama na papa umukuru wacu niwe twita mama wacu kuri ubu ngubu kuko mama wacu atagihari uyu nguyu niwe nkurikira ubwa gatatu uyu bicaranye ni umutware we uyu nguyu bicaranye ni umutware we ndabashimiye cyane ko mwaje imana ibahe umugisha next umugambanyi ubucura amurikira ubwa kabiri niwe ucura bwacu ni murabonye nyine uriya nababwiye ngo ni asanga angana na mama wanjye uriya nawe ni big sister wanjye mukurikira bwa gatatu uyu nguyu rero kubera ko murusha imyaka mikeya niyo mpamvu tujya dukunda gukorana ibintu byose kurusha aba ngaba bandi kubera bano bandi tubafite nyine nk'abantu bakuru nk'aba mama wacu uriya rero mbabwiye bucura niwe mugambanye tujya tugambana twese uriya mukobwa wicaye hariya sinzi ko umukameramani wacu yamutwereka uriya mukobwa wicaye hariya ni umunisi wanjye niwe munisi wa mbere mu rugo iwacu niwe mfura niwe umwuzukuru niwe umwuzukuru mukuru niwe mfura mu buzukuru uriya amukurikira aramukurikira ni abana buriya muntu navuze nk'umukuru umeze nka mama wacu uriya wundi akurikira uriya mukobwa wundi wa kabiri amukurikira ubwa gatatu n'uriya uri kunywa nawe ni iwacu nawe ni umunisi wacu n'uriya nawe ni umunisi wacu wo kwa mukuru wacu wo kwa papa mudogo uriya mwana wicaye hariya ni imfura yanjye bamwita ganza niwe kameramani wanjye niwe mfura yanjye na janvier niwe mfura yacu kabucura kariya nako muri kureba hariya muri kamera
akangaga muri kureba niko ka bucura bwacu ariko ntago ducuze turacyari cyariye ntago ducuze abare bucura kubera ko nta undi wari wamukurikira ariko utegereje impanga impanga zakobwa kandi twizeye imana nyine ko ari uko izaduhuhiramo kambaza abantu kwifuza ibintu byiza ni byiza ntabwo ari icyaha singo pasite kwifuza ibintu byiza ntabwo ari icyaha pasite urabihamije ko yakwifuza kandi afite abandi bana oya ntacyo bitwaye ntabwo nanjye mbyifuza ariko ndabona ko kwifuza ari icyaha ok ubu ni bucuru uri kuvuga n'ubundi arandwanya ibyo muze byose arandwanya kamwe abavandimwe bange ijambo nabo wenda bagira icyo bavuga kuri uyu munsi nibwo bwa mbere nakorera umugabo wanjye birthday bombi bahari aba bano bakuru navuze uriya we n'ubundi turasanganywe tumaranye imyaka 9 hano muri amerika ariko aba ngaba babiri navuze ntibashashe uriya rero ni umunyesi wacu winjiye kameramani namutungiyeho kamera tubarebe aba ni abanyesi bange ni abana ba uriya mukuru wanjye mukuru nababwiye ubwo rero nibo ni abanyesi bange bameze neza nabo bamaze igihe gitoya hano rero reka duhe mbere y'uko duha bano babyeyi ijambo reka duhe bofu wacu ijambo agira icyo atubwira kuri uyu munsi nibwo bwa mbere yabona nkorepa musanze rebe bafudeyi nawe ugira icyo umubwira kuri uyu munsi nawe niwe tuzamumenaho ijerekani tuzamwiriza ni ukuri wishimye cyane kugira umuntu ukwitaho ntacyo bisa nabyo ni ukuri ni byiza cyane ni iby'agaciro kubona abana bawe gucura imfura ubona ibirori byawe aba ari agaciro aba ari agaciro pe ubundi hari umwana uba aho ngaho akavuka ari imfura ntamenye yuko ese na nyina babanye neza ntamenye yuko ese na nyina bagira n'ikiganiro agaheruka avuka agaheruka avuka ntavuga uti byibuze nabonye kuri ibi papa na mama bigeze bakora ariko ibi ni agaciro nshimishijwe nanone kubona nyuma y'iwacu mukuru nawe ahari nk'umuntu mukuru ahari nawe imana akaba yarakoze ibitangaza akaba adutaramira n'umuryango ni byiza cyane ni iby'agaciro ikindi cy'agaciro kubona iki kiganiro pasiteri nawe akirimo aho hantu kabisa ni agaciro kuko pasiteri numva ufite politiki yajyamo ajya mu byiza gusa ni agaciro ubwo rero nishimiye yuko pasiteri madamu wanjye ahari ibyo bintu birashimishije cyane gukura nawe ntabwo namuherukaga hari hashize igihe ariko kuko mubonye nabyo ni iby'agaciro ubwo muri make nk'umuryango duteraniye hano nta byinshi navuga ni uko mwagiye no mu rugendo imana ikabarinda mukagaruka amahoro igikorwa mwapanze nacyo kikagerwaho ariko mumbabarire ibintu ikintu nateguye nayo nagiteguye nta kibazo rwose wakoze nta kibazo ibyo byiza byaryoheje ibirori byasaga neza kuba ari ibirori bine twebwe imbere y'aba babyeyi imana yagiye iduha uyu ni musanzire wanjye nk'uko babivuga arankurikira arankurikira duhuza inama tugahuza ibitekerezo hakaba hari undi musanzire wacu nawe ntiyabonetse ariko azaboneka ibyo byose ni byiza cyane ubwo rero imana yarabikoze kuko yabasha kuduteranyiriza hamwe kugeza iyi saha hari aba batari kumwe hari aba batari kumwe ukumva ngo umwe araha n'aha undi araha n'aha kumugeraho ntibyoroshye ariko twebwe ubu turi mu muryango ukomeye cyane ni iby'agaciro umwanya ni uwanyu
Murakoze cyane. Arakoze bofu. Yo bofu mukuru dufite hano muri America, ngari muri Afrika ariko aho twizeye ko azaza n'ubundi tukaza tukazongera kwicarana twese turi kumwe. Reka ntabwo mutoya atangira umukuru ahari. Reka umukuru nawe agire atavuge asuhuza abakunzi bacu nawe agire icyo yifuriza muramu we kugira ngo tuze nawe kumuha umwanya. Ni karibu. Murakoze. Nishimiye cyane kandi bose bajyaga bamuhorera nk'iki kirori ndahari ni muri Afurika mikoro ndanezerewe cyane abafite ikirori kibaye nanjye mpari nishimye cyane pe nishimye Imana yabarinze mu rugendo kugenda n'indege maze mukagaruka ni ikibazo gikomeye Imana yabanye nabo abizana amahoro mwabibonye nishimye cyane kunezerewe muramu wanjye nk'uko yabivuze muramu wanjye mukuru abantu baramu banjye bombi uri ari mukuru yagakurikiraho hari n'undi udahari nk'uko bofu yabivuze mukuru basize muri Afurika ariko mu minsi iri imbere azaza nanjye biranejeje cyane kubona nk'umuryango uriya pasiteri nawe nanjye niwe mukuru w'umugongo byatunejeje cyane kubona n'abana bacu bose bahari hariho abadahari washatse udahari ariko niba hari igihe azaba ari hari ari kuzongera kubikora nawe hari umuryango wateranye. Arakoze. Uriya nk'uko mwabibonye niwe twita mama wacu niwe mukuru twese niwe udukuriye twatewe iteka ry'uko nawe Imana yamuzanye amaze ibyumweru bibiri nibwo biri gushira ageze hano muri Amerika. Ni ishimwe rikomeye kuba ibi bintu n'ubundi byabaye yaraje. Turabishimira Imana. Reka rero duhe na dada umwanya tuganirize narangiza turaza gukomeza n'izindi gahunda. Karibu da. Kuba turi hano mwari mu rukundo w'Imanzi Janvier na Mukandori Yvonne murumuna wanjye nk'uko yabivuze nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. So ndishimye cyane kuba ari bwo bino birori bibaye twese nk'umuryango turi kumwe. Ni ukuvuga ngo yajyaga bimutegurira njye namureka tudahari turi muri Afurika tukabyumva tukabibona ku mavideo tukabibona ku mafoto bisanzwe ariko ubusanzwe tukishima ariko uyu munsi twishimye cyane kurushaho. Yes. Aya bimbwiye mu gitondo ngiye gusenga ndavuga kuko biri kose ningira ubuyobora amateraniro byanga bikunda amasaha arangiye dusohotse ndasohoka inza hano hanyuma nabibwiye umutware wanjye. Umutware wanjye arambwira ati nta kibazo ni ibyishimo bijya mu bindi turagenda byanga bikunda. Uko bari bafashe urugendo nakomeje kumunikana na mama Ganza ariwe mumuna wanjye amubaza mugeze he akahambwira bimeze gute akahambwira birangira bageze hano ariko ibyishimo ni byose nk'umuryango. Ni ukuri Imana ishimwe kubona ibirori byanyu byagenze neza Imana ikanabarinda no mu nzira tukaba tubikoze twishimye. Iyo muza kugira impanuka mu nzira ibi ngibi ntabwo biba byabaye. Rero ndishimye cyane ibirori byanyu bizahoreho ibyishimo byanyu bizahoreho ibyo by'umuryango mwagize ibyishimo tugira ibyishimo kandi mubabaye natwe turababara. Muri amaboko yacu turi amaboko yanyu nabasha kutwifuzaho byose tubifitiye ubushobozi twabikora. Thank you. Dada arakoze cyane
ngewe bijya bingora cyane kumwita pastere kubera ko umuntu mwamwe arakuranye yana agaciro gakomeye kuba mu muryango wacu natwe dufite umuntu ukomeye mu itorero nka pastere agaciro cyane ariko ni najya guhamagara pastere nawe kagira ikibazo kubera ko namenye kuguhamagara dada kandi nawe urabizi ariko ndakubaha cyane kandi nkubahira uko Imana yakugize nuko wazamutse mu murimo w'Imana kandi tubishimira Imana ko Imana yabikoze Imana ishimwe. Reka turanawe tumuhe ijambo. Ni umutozi wacu ariko ameze neza, tubwire ko yabiteguye. Ok, reka kameramani amwerekezeho kamera yaza noneho narangiza atubwire atuganirize. Murakoze. Njye banyuse umuntu uvuga cyane. Navuze ngo urakoze. Ntabwo mbihakana. Ntabwo mbihakana, ni n'umugisha nyine. Iyo ushoboye kuba wavuga. Njye nkunda kuvuga wenda ndi kuvugira mu kavuga. Ntabwo bijya binyorohera kuvuga nyine. Abantu ari njye bari kureba gusa. Ya, ariko kuri uyu munsi ntabwo nejejwe n'isabukuru ya Bokre gusa. Ahubwo nejejwe no kuba nicaranye n'abavukanyi banjye bose. Ni njyewe mutoya muri bo, urabibona biragaragara. Bibonaye nta kibazo. Niba utabibona nyine ni ishyari ufitiye, ariko imyaka ni nk'inkorora ntabwo wayihisha. Imyaka yibwira ko izagabanyuka. Ako kantu niko kabi. Uzanye ishyari, uzanye ishyari. Nshimira Imana yuko mukuru wanjye batumutegereje imyaka myinshi, imyaka hafi icyenda. Imyaka icyenda ni myinshi ukabana n'umuvandimwe wawe. Muri yamaza amezi makeya ntaramara umwaka. Ariko niba hari ikintu kiryoha kibaho nshuti zanjye, ni ukubona muri famiye yawe abantu bose muri kumwe. Niba hari ikintu kiryoha kibaho, niba hari ikintu ujya numva hari Imana yakoze kiryoshye, ni ukungabiza Tusoni. Nicyo ni iki Imana yaraje ntindaho. Hari umuntu uje wibaze niko n'ejo bundi tugiye kwakira undi haje undi tariki zirinde. Nkunda gusakuza ariko nshimye cyane cyane yuko ari njye ibi bintu byaciyeho. Ni buri gihe ariko iyo ugiriho icyizere uragihorana bwa mbere kabiri ko ntabwo ari ubwa mbere nyimuteguriye. Iyo ugiriho icyizere bwa mbere ukabikora neza bakugira icyizere cya kabiri. Nshimye Big Sister nyine wangiriye icyizere akubwira ko nategura ibirori by'umutware we. Thank you. You're welcome. Very welcome. Bo fre nta kintu na kimwe yansaba gukora ngo nange cyangwa ngo kinanire, nagerageza kikananira ariko nagerageje, kuko nawe ntacyo nari namusaba kunkorera ngo kimunanire. Kuko yambereye imfura, yambereye Bo fre ubu ni best brother in law. Niko navuga kubera ko yambereye mwiza cyane, amfasha aho nashoboye, angira inama mu byo nahakabaye nishoboza, wenda mugenda abonaga bidashoboka aranyobora nk'umubyeyi. Yambereye brother in law, ambera brother tuvukana, ambera papa, nta kintu na kimwe mbese atabaye muri ibyo byose. So gutegura ibirori bye numvaga ari ishema kuri njye, numva ndi na proud yabyo. Kubera ko gutegura ibintu by'umuntu nyine nawe wubaha nk'umubyeyi yawumva ntago isa nabyo. Bofre, happy birthday. Thanks. Imana ikongerere kuramba kandi ikongerere mu byo ufite yongereho. Iyo umuntu ngo ari gusaza ngo agisaza asubira inyuma, usaza ugenda noneho hejuru. Yego, subiraho yaturutse. Murakoze. Ucurara koze cyane. Mwamwumvishe. Nadoda ni umushoni uteye ubwoba. Ariko ntabwo mvuze cyane uyu munsi. Nta kibazo, ibyo uvuze birahagije. Kubera bitari mu kavuyo ibyo uvuze birahagije.
nabyumvishe rero guys ni byishimo reka twakire imfura yacu mu ba mu buzukuru no mukurikirane uri bukurikira hatubwire nawe kuno ibirori byagenze yifurize se wabisaru isabukuru nziza nano niturangiza tujye mu bindi biganiro natwe tubaganirize. Yes baby, go ahead. Nanye ndanezerewe kuri uyu munsi isabukuru nziza wacu. Turamukunda cyane, turamwubaha cyane, ni umubyeyi. Twebwe rero ndi ikintu gito navuga, twaje hano mbere, twaje imbere ya mama, tumara amezi hafi ajya kuba atatu atari yaza. Rero yatubereye umubyeyi, yadufasha mu bintu byinshi. Tukiri no muri Afurika tutaraza, naho yatubereye umubyeyi. Nyine turi hano twizihiza isabukuru ye. Umubyeyi wacu nyine nishimiye uyu munsi Imana imwongereye nyine iminsi yo kubaho, turabyishimiye kandi ikindi ndamushimira ko hari ibyo yangejejeho, hari ibyo nakundaga njyewe ntari kugeraho ariko yabigizemo uruhare mbigeraho. Ncuranga gitari kandi yabigizemo uruhare kugira ngo nige umuziki, ndabikunda narabimushimiye cyane. Rero ni ibintu bitazamva ku mutima, nejejwe no kuba nyine noneho naraje nka ndi kumwe nawe nkamubona. Mwifurije isabukuru nziza, imigisha Imana itanga ikomeze imubeho, Imana ikomeze imurinde, imutize kurama, imurinde na famiye ye, imuhereze umugisha imirimo y'amaboko ye. Tuzagere nyine tuzamubone nyine ari n'umusaza gihari, tuzabyishimira. Nicyo namwifuriza kandi nyine ikindi kintu mwifurije gikomeye, nk'uko afasha abantu benshi akora ibintu byinshi byiza, afasha abantu mu buryo bushoboka bwose, abantu bamaze barabizi. Azakomeze nyine umutima mwiza afite ahorane, kandi azakomeze akize abantu imbere nyine, uje umwe wese amugana ahagira ikintu amuburana nyine, Imana izajya imuhereza ibintu byo gufashisha abantu. Isabukuru nziza rero, ndamukunda cyane. Byifuzo byiza rwose, rwose umaze gukura. Reka tumbe Olive nawe. Murakoze. Ashaka yanaturirimbira. Murakoze. Nta byinshi ngiye ndi buvuge, ibyinshi mukuru wanjye yabivuze. Papa Ganza nyine ni umubyeyi wacu, mbese nyine aho papa tutari hano nyine yarahatubereye tukiza, aradufasha ibyo dukeneye, gahunda zose, aho tugomba kujya akigomwa akazi ke cyangwa se akica n'amasaha akadufasha, nyine ni umubyeyi kuri twebwe, turamukunda cyane. Rero turishimye kuri uyu munsi. Mukanya mutari mwaza risi yaratangiye kubivugaho, ndavuga ati turafashwa. Emanye tugiye gufatwa, ariko ndishimye kuba nyine papa Ganza atigeze amenya amakuru, tukageza aho tumutungura nyine atabimenye. Kandi ikindi nyine nshimye Imana yamuduhaye nk'umubyeyi hano, umugisha ukomeye kumugira. Icyo namwifuriza ni ukugira isabukuru nziza, agakura muri byose, Imana ikamwongerera nyine ibyo yifuza. Muri uyu mwaka atangiye, Imana izamwagure azagere kuri byinshi. Inzozi ze Imana izazigira impamo, kandi Imana nyine imurindane n'umuryango wose. Nta byinshi navuga, turamukunda cyane kandi turacyamufite. Azakomeza tubere umubyeyi, natwe tuzamubera abana. Nta byinshi nyine byo kurengaho mvuze navuga byinshi, tumufite ku mutima, turamukunda cyane kandi Imana ikomeze imusigane. Amena. Neza cyane, Imana ibahe umugisha. Nabyumvishe ko abuzukuru ba mama Mureka bamaze gukura, hari undi ugahari nk'uko mukuru wacu yabivuze, yarashatse Serena muri Yuta kuragusohoje. Turabizi ko uzabona kino kiganiro, ni wowe wabuze mu buzukuru, twarakubuze, twarakumisinze. Ariko suni nawe tuzakubona, kandi Imana ikomeze gukomereza aho uri, tuzakubona uri muzima, natwe tuzakubona turi bazima. Ikiganiro cyacu twe kukigira kirekire cyane, gusa uyu munsi hari umunsi mwiza. Reka njyewe ku giti cyanjye nk'umutware wanjye, njye nta byinshi namuvugaho kuko ibyinshi arabizi biri ku mutima, ariko ndamushimira cyane, ndamushimira cyane. The best daddy w'abana banjye, the best my husband, the best support kuri njyewe,
niwe musapoti wa mbere ngira niwe umbwira inama ya mbere namufite numva ubuzima butaba ari bwiza tutari kumwe nge nawe ariko ndabishimira Imana cyane ko yamumpaye nk'umuntu wo twafatanya muri uru rugendo numupapa mwiza cyane numupapa umakeya nk'uko bikwiriye n'umudamu we ibyo ngibyo ndabimushimira cyane kandi arabizi ndamukunda cyane nshimira Imana yamuzanye mu buzima bwanjye icyo navuga warakoze mu kuza mu buzima bwanjye nk'uko bisanzwe ndagusezeranya ko nzakubera umugore w'icyitegererezo kandi nzakomeza nkubera umugore mwiza nk'uko Imana Imana izabinshoboza ngiye nshobora guteshuka ngakora ikindi kibi kikubabaza ariko igihe cyose nzakora ikintu kikubabaza ntabwo ari uko nzaba nakigambiriye ahubwo ni kwa kundi shetani iba yaje igatuma dukora ikintu kitari cyiza ariko si uko nzaba nakwanze soko nzaba nabigambiriye kubikora ngo kubabaze ahubwo ni ukubera ko tukiri mu isi ariko ndagusezeranya kuzakubera umugore mwiza kandi uzanezeza umutima wawe uzagufasha muri byose byo wifuza uzagufasha kugera ku nzozi zawe kandi Imana izabinshoboze. I'm so proud to be your wife. Ndishimye cyane. Nzakomeza kukubera mama w'abana bawe mwiza. Abana bawe nzabaha agaciro, nzababera nk'uko bikwiriye. Uburere bwose nzabaha. Ndabizi ko Imana izabinshoboza. Kandi niyo nkiri imbere cyane kuko ariyo yabaduhaye. Imana ishimwe rero. Ukomeze utubere papa mwiza, ukomeze ube best husband, ube umupapa mwiza mu bana, ube n'umugabo mwiza ku mugore wawe, kandi ibyo ndabizi ko Imana izabigushoboza. Reka mbere yuko tuza gusoza, reka nawe tumuhe ijambo, noneho narangiza turaza gusoza ikiganiro cyacu. Murakoze cyane. Ago byoroshye kuvuga amaze kumva warira umugabo rirajya mu nda uya natangiye kare mvuze ngo biragoye kuvuga amaze kuvuga abantu bavuga ibintu byiza cyane kubera ko emosiyo ziba zitangira kuza ariko ndishimye ko hari abantu bashaka kuvuga ibintu byiza kandi ngihari kuko abantu benshi bavuga ibintu byiza umuntu yapfa atari kubyumva bikumvwa n'abandi kandi uwagombye kubyumva yamaze gupfa so kuba rero bivuga tugihari bintera imbaraga zo gukora byiza kurushaho mu myaka nsigaje mbere na mbere nshimiye umuryango wose uri hano nk'uko nabivuze kenshi Imana ko umuryango wahuye ungana gutya twega tubivuga tukumva ari inzozi twavuga ngo hari umunsi umwe tuzaterana tukavuga twakunda kwivugana n'uriya Demaye mutoya ubwo atari umunsi umwe tuzaterana bose bahari tugasubwa twakwirwa kuyahe meza turi kurya twa tubivuga nka story ariko ibyari nk'ibyifuzo byabaye impamo ariko ni umugisha ugeretse ku wundi kubona uri kumwe n'umuryango wawe iyo umwe agiye kugwa undaramubyutsa ugeze akabazo undaragushyigikira kuba hamwe n'umuryango ni umugisha muri kino gihugu cya Amerika by'umwihariko kubera ko ntabwo byoroshye uri umwe byaratugwehe twagiye tuba turi bake ariko ubu ngubu umuryango wabaye wose Imana ishimwe cyane kubona Demaye mukuru tumwita nka mabukwe kuba yajeje ubundi niwe mushyashya ntaramara n'ibyumweru bingahe kuba nawageze ahangaha muri iki gihugu ni izindi imbaraga twungutse ni umugisha ni umubyeyi bizadufasha kubaho muri ubu buzima dufite byinshi adufasha yaba sanzire pasiteri na mutware bamaze amezi menshi abagera nko kuri 7-8 bamaze kumenyera ndibaza ariko tukibabona twarishimye cyane kubera ko twabuze tutubonye umuryango rero kubona umuryango uhuye gutya mba byaranshimishije cyane ubu ntago bikiri ikibazo kumva ko hari aho ushobora kunyarukira gufata urugendo kugira ute murabyumva guys abantu bari muri Amerika murabizi
bari ikibazo gikomeye ariko ubu ngubu nokuya dutegura ibintu byose byoroshye cyane no turabashimiye cyane cyumwe ko mwaje muri umunsi mukuru w'amavuko yanjye mukaza kunkwera surprise mukaza kumena amazi muka tugakata keke tukishima n'abana bangana gutya no umugisha ukomeye cyumwe hariko tena ndishimye ko bano bana bakibasha kuzirikana ushaka kugira umwana neza ukumva ko ntacyo ntagaciro bihaye kwera kwabona ko nyine uri wowe umuryango ukumva ko ntagaciro bihaye umwana akabasha kubiha gaciro wende yabaye mukuru ndwo yongera kubyibuka aho kuba babyibuka n'ikigaragaza ko ari abana bazi ubwenge iyo ugiriye umuntu neza ntabwo ugira ngo azayikwitura ahubwo ugira ngo nawe azayiture undi noneho ya neza igenda ihererekanywa ikwira abantu bose ni ukuri kugira ubufasha kugira icyo wakwera umuntu akakizirikana akaba yagikwera undi ni umugisha ugeretse ku wundi rero turabashimiye dushimiye bucura wateguye umunsi mukuru ahora abikora buri gihe turamushimiye cyane cyane azi kubikora rwose azi kugambana ku buryo utamenya na gato arashobora kukubeshya beshya ku buryo ki ntamenya niyo bigana ariko burya ni impano y'umuntu turamushimiye cyane kumugira n'ibitwenge duhora niyo tumufite ni ntago tujya duhisha amenyo turi kumwe nawe turamushimiye mutware we ntago yabonetse yagiye ku kazi ariko nawe turamushimiye cyane ko aba yabaretse bakisanzura bakaza umunsi mukuru cyangwa se gutegurira ibirori turamushimiye nawe rero nasoza nshimira madamu ndamushimiye cyane ku magambo meza yavuze y'urukundo igihe icyo navuga kimwe ni ukuvanga umugore mwiza umuhabwa n'uwiteka nta kindi navuga ikindi nakongera ko byaba ari ugushaka ku amarangamutima ariko umugore mwiza umuhabwa n'uwiteka kandi umugore yubaha umugabo akunda umugore ubwo rero njyewe inshingano zanjye ndazizi ni ugukunda umugore nta kindi ni ukuvuga rero ndamushimiye twabitegura turi mu rugendo bikagenda neza twatugeze aya masaha twicaye ahangaha twari tumaze isaha imwe tuhageze turi mu birori n'umuryango ungana gutya twishimye ndamushimiye cyane ko atajya asobwa kuri icyo kintu ni ugusaba imana ikanyigisha kujya ngira uko mbigenza birthday nayiregereje nkajya menya ukuntu umutungura bijya bingora pe abagabo biratugora ariko ni ukuzi kubita agashyi tukaba tugiye ukuntu tubigenza murakoze cyane ikindi biranshimishije kongera kuba kuri Yvonne TV show bwari ni nakagaruka ntabwo ari ubwa mbere si n'ubwa kabiri ahubwo nakagaruka murakoze cyane murakoze cyane bebe mpamagarira ngo nzanire gifuti ngira ngo nzanire gifuti yatwaye hejuru na gifuti zirimo ariko muzi gutegura umunsi nyine kubera ko nabiteguye irya ari kuri telefone umunsi nari mbizi nari nzi yuko nyine ari birthday yiwe narayiteguye gutegurira impano reka ganza can you bring the gift reka umwana nzanire gift nateguriye papa we the gift ebyiri kandi zirakaze yumva nkunda gift ibyo uwanga gift uzaniye nta kibazo uwanga gift azabitubwire muri komenti uwanga gift azabitubwire muri komenti ndayikunda pe Okay. That's fine. Hey! Harimo umuntu wese. Ariko uyu mugore akunda umugabo. Ini gift ya mbere namuteguriye nubundi nashimira bucura thank you so much namwohereje amafaranga
ndamubwira agenda ncake akantu keza ko abona nyine muramo wakwiriye akunda aho abantu arahazi abizi neza sare yagize mureke masetse ejo noheje noheje gucura amafaranga nyamwereza kuri cash app ama ninjoro sheraramfata amaze kumfata arambaza ngo aya mafaranga ngo ohereje ngo muhire ngo nayiki ndamubwira n'ay'abantu bafite bibishaho muri tusoni nshaka kuyamuhereza ngo aze ko yabampera ubwo nyine mujijisha gutyo birarangira ndabeshye ariko murabyumva hari ikintu ubeshye nyine kugira ngo udafatwa ni gija kubeshya kose ni ukubeshya Okay, now you have to give you a cookie. It's a sucker. I don't know what you're saying. I'm going to give you a goose. I'm going to give you a cookie. Tamatsiko. So ine mano rero tamatsiko. Mano ya mbere. Ine mano ya mbere na mu teguriye. Sikuri kutari kuyima. Uko se wareka nabaza nka rivugira. Ya yimanya nga isubira. Ine mano ya mbere bucu thank you so much kwa muhitemo byiza. Aya makara ndi kubona yakunda. Tarareba. Amakari ukunda nda yazo akomenya kandi n'umwana ka Okay. Thank you so much, Sheri. Yeah. Nkoze cyane. Navuze ngo udakunda impano zambike muri kome. Ndakunda gift. Ariko ngiye nkunda gift fundi. Yeah, bari cake ntacyo. Ushaka kuyifungura? Babishaka ariko ntacyo bitwaye. Ushaka kureba. Alright. Ushaka kureba. Ageze muri summer guys. Summer Arizona mwayibonye. Summer time. Ejo nzaje gakekemo. Wa mbere nawe ntungo ntibara. Ego turebe. Kombana n'ibyiza gusa. Ya makara nziza. Akaba tatu kambarira habi wabibonye. Yego. Enyuma ni wahereza. The first one, happy birthday. Thank you so much. Thank you, Mukunzi. Uh-huh.
Ufite akantu karimo Aina data Rado gafungura mu kandi ndaza Uje mutige ikintu duto Ready ready It's a su akunda amakostime nabonye ubudiyakoni nkunda amakostime harimo ijire ikintu kimezemo ko mbona ari kostime ari karuvati harimo n'ipantaro ibintu bimeze neza guys thank you so much thank you nkunda kostime kabisa Tugero zagacekamo. Ya cyane. Tugero zagacekamo. Uzadimbemo na bya bira tuzangozi. Tuzashima ni. Ya cyane. Tuzashima kwa turinze. Cyabo. Ya kayose kashira. Ndetse no mu rugendo. Ndaga foki gashya. Uzamba ari ugiye uvuga kuri gashya. Urabizi uko nta guhereza. Thank you. Okay. Sheri rero bina nibyo nari naguteguriye ku mutsi wawe mukuru w'amavuko ariko ntarasoza ndashimira mabuko wambyariye uyu mugabo mwiza mubona hano. Abyumve. Yarakoze kumbyarira umutware mwiza kandi yarakoze kumuha uburere bwiza uburere yamuhaye. Nibwo yazanye mu rugo rwacu kandi ni bwiza pe Imana imuhe umugisha kandi nawe ahari akomeze agubwe neza uyu munsi rero bira nibyo naguteguriye icyo nzi cyo nuko nta utaka umutima w'umuntu ariko ushobora kuba wishimye hameze neza abavandimwe banye mwakoze kunyita ba Imana ibahe umugisha tuzakomeza mu kiganiro cy'ubutaha n'ubundi twasoza tuvuga ngo Niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri YouTube channel ya Yvonne ukore subscribe share comment and like kore no kunzogera kugira ngo uje ubona ibiganiro byacu dushyiraho imbere y'abandi murakoze bye bye